nibyo nababwiraga rero urumva niba tujye gutangira igikorwa biba byiza iyo dutangije akaririmbo keza kagusha kinyoni mu mutuzo nawe akumva aratuje kandi atekanye karavuga ngo kinyoni wande kinyoni wande kinyoni wande mama kinyoni wande kugira kuri njyewe pasta cyucyu na kinyoni wange ndakwizeza ko byose bigiye kuba mahwi ibyo bibazo byayo ngiye kubikemura harya abakobwa bajye ngo ni cyo uyavuga cyane ntabwo ugiye kugenda mbandi kuryumva kibazo cyo kuba umugabo kinyoni nizera ko nawe uri kubyumva fresh wa mukobwa we ntugiye kugira ikibazo ibyo bintu bya ngiye kubikemura pasta cyucyu rwose birebaho bikaka pasta rwose ngiye bibaye bizu bikaba ari impanga kuri ubu myaka yose wenda nkatambira nk'impanga cyane umva rero kuno gahunda iteye kugira ngo kinyoni akunde yishime kuko byose biba neza bikaba uko mushaka ariko kinyoni nawe yanezerewe isere ko mwayazanye wowe ntabwo wayazanye ndafite nge nimba ari ikibazo cy'amafaranga cyo cyakemuza ibyo mwazanye byose mushyire hariya byose mwamuhereze hariya ashyire ku kinyoni kinyoni bishyure bishyure si byose mwamubwira yasasaho maze turebe abantu bose bahinduriye ubuzima bacuruza ubwo basigaye bafite abakiriya bakora nabo bakira indwara zikomeza zari zarabumiwe imiti n'aba muganga batandukanye zose zarakira noneho mu misengero akanyamuneza ibyo rero mubyitondere kumva imyaka irindwi utabona urubyiruko nawe umaze imyaka itatu bakubenze kuva icyo gihe ubwo njya kubona umuntu uje mu rukundo rwawe ibyo birahindutse rero kinyoni ukurikije ukuntu ubibona uyu mukobwa azabona umugabo kinyoni azabona umugabo tubyemeze ntugire impungenge bishatse kuvuga ngo ibyo kinyoni ari buze gusaba byose wemere kubitakara ukabitangira ku gihe siko bimeze kinyoni uyu mudamu urabona azabona urubyaro azarubona muhe ku muceri muhe ku muceri muhe ku muceri byose ni ibyaha byose ni ibyaha byose ni ibyaha n'amafaranga byose ni ibyaha ibyo mbababwira kinyoni urimo urabona uyu mudamu kwemera kwe ko mu mutima guhuje nuko turi kubishaka si ibyo mbakubwira wowe ngende kubyemera ariko wagiye wemera ibintu kuko njye niba mbakubwira ibintu urumva nkubwira ibintu nzi neza ko bizaba kandi bigakunda sinzi impamvu wowe mu mutima wawe ariko tuvuga ufite umutima uri guhunga cyangwa uwihebe ujyana umutima w'abantu tuzi ushyira umutima hamwe watuje ukabyakira mu mutima kinyoni urabona uyu mudamu ari kubyemera noneho mu mutima we ari kubyemera ari kubyemera uyu mukobwa yabikunze si byo nababwira kinyoni bazaduha ihene nyuma yo kubibona iyo udakurikiza ibyo byifuzo rwose byose birazamba urumva ubwo rero kubw'izo mpamvu mwese mugiye gutaha kandi mutahe mwishimye mutuje mutekanye kandi mutaha no kwizera kwa kinyoni ijana ku ijana utahanye ibyifuzo bya kinyoni n'ibisubizo yaguhaye ntabyo kujya wongera kumbwira ngo ntanyiki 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 mu bigenze gute muhaguruke ahubwo mubwiriwe mwiriwe ko nashakaga mu ndangira ahantu hitwa kwa shikiriri pa uyu muntu ko mbona muzi kwa shikiriri pa ariko uyu hagati uyu muntu ndabona agira ndamuzi wande byaba mugabo uyu mugabo ko wagira ngo ndamuzi nubwo namurangishaga ahantu hitwa kwa shikiriri pa ariko deni za cenji ma rasita mani pasiteri cyo tuza amaziranye witwa nde wowe witwa nde bahuta pasiteri cyo yitwa pasiteri cyo cyo ngo ngewe ntabwo tuziranye reba ngaha turebe bro mbese muraziranye kinyo ndebere pasiteri cyo cyo se nkaho uturutse wa mugabo urajya wa gikaritasi ushaka kwirukanwa ameze bite mpande ku manga yesu ndebere ndebere giturutse yabanyita Waygange umwe ku mubumbe ku manga kinyo ndebere ndebere se uyu muntu muraziranye ahubwo se ngiye mbrand kinyoni igira icyo tukuzi ngiye banyita entre parenthese kinyoni wakigize igisazi wakigize indirimbo strong skripa uwo ngo nabarangishaga Waygange niko banyita wowe witwa se ngo muziranye witwa kinyoni kinyoni wo kamera ishoka we ah ibi ni ibyo utangiye ibi ni ibi kinyoni kasi ibi ni ibi kandi uru niko bitaga kinyoni kinyoni nasi ni wahita kinyoni none se urubona ni wa kinyoni wowe uragira aho ugenda none se wowe
Jesus is Lord.